Muhirwa man, really? Muhirwa Herve. Muhirwa Herve. Nanjye nitwa Muhirwa, bro. Ah. Nice to meet you. Nice to meet you, bro. Yeah. Ugiye kudukubita iki se, hip hop cyangwa R&B? Nakora afrobeat na hip hop. Afrobeat, hip hop? Ah, afrobeat nayishobora ndetse na hip hop. Ugiye waduhitiyemo iki rero? Hip hop. Hip hop, hip hop ipande. Ya mu bana bane ozi njye navutse ndi uwa mbere, banshyira mu ishuri umwana wacu ntazihebe, nihimbira agakura ubururu mbugira ubwiru, saa 9 z'ijoro nkataha mfite iry'umutuku, data yabireba akambwiriza iry'ubukuru. Hagati mu buzima amaso yawe arahumuka, niko kukwereka ko wataye inzira y'Imana, ntacyo bitanga n'ubundi uracyabona ari njuga, niko gufata incunduru ugakomeza kuroba, gusa ubwo bwato ugendamo ntibwagera ku nkombe. Nageze aho nimaka zakwifata nk'ikirura, ababyeyi bambona bakibaza icyo ndi kubura, byahese kariya myotsi twiciriye ibihaha, ndabwira abo bati nitwigize bakaminuza, iyi si ifite byinshi gushukisha ukareremba, amaso akajya hejuru n'imboni igatebera, ngo ndi muto mu myaka gusa aho ngeze ndicuza, nataye ikirezi kandi nyikeneye uburezi, kandi ntibyabura kumfata nk'inzererezi, shago zose wumva zatewe n'umwami impara, kugeza n'aka kanya ntago narenga iyi mipaka, kuko umutima wanjye iteka uhora n'icyo ushaka, sinzahindura ibyanjye mpaka umutima ubivuze, nambara ndayisoza nkarenzaho inshuti inyonga, kandi iyo twicaye tuba tuvuga ibiri ngombwa, biba bigoye cyane kubwira inigiri isopa, kuyiha ibikoresho nyuma gati kabitoba, niko kubita hasi kwitegeka ikabitora, yazana kwineneka nibwo natwe tuyitoba. Umunsi ninjiye hari tariki 400, event ya mbere nahise ngira amagurane, ubwenge n'amafaranga muze tugurane, nabyiye ibigambo byinshi reka dushyire mu mpine, twerekeze i Rusizi kandi hataba abasizi, ninde se ubizi ko biziyinaze mu ruzi, inshinzi nyinshi zinazikura umusawuzi, ubanza ibyishimo ugira bihera mu bapfumu, ndetse ahurira naho niharenza koga sumu, kawunga nyinshi cyane idafite na koga supu, jazible y'umurapa n'ubuhanga utanabara, ku mugaragaro unyeretse kutanabara, ntuzakine n'iniga kandi kurusha amabara, ikaguca inyuma nyuma igakuramo amatara. Muhirwa. Zayirage. Sorry kuguca mu jambo kabisa man, ibaze ko nashatse kuguca mu jambo ukimara gusoza nk'umunota umwe, ariko uburyo wandikamo neza nakomezaga gushaka kumva ni iki ugiye kuvuga gikurikiyeho, urumva byatumye nyine nkomeza kumva ufite ijwi ryiza, ufite impano mu kwandika, sinzi Bex uyu mwana wamuhaye audio man, uyu mupeti afite nuza kabisa, afite verse zimeze fresh, eh? Ndabeshya? Oya. Keep going, kuwa tariki ya mbere nawe tuzabonane waje guhangana n'abo uko kwezi, sibyo? Ariko hey man, wowe wari uri kumwumbuta harya Njye hip hop nabikunze. Ntabwo Nabikunze. Cyane kabisa. Appreciate kabisa. Cyane, keep going my brother. Thank